nukuri gusabye imbabazi reka nongere pfukame ari ari mpamvu giye kumpfukamira icyo nshaka ni ibiceri byanjye afite none imbabazi zaza hanyuma rero bakunzi ba Ori TV Blaze yaramaze kutubwira ko agiye kuhagera kandi ko agiye kuza reka turebe hanyuma tuvugane nawe hanyuma turebe ikintu gahunda ziteye turebe yabagiye ikintu no mama agiye kumubwira nyirango muri kumubona ariko none umanze ugiye mu kwezi noneho nawe uri bugukire ariko none ukuntu wambaye ese suza man sesu umva za brez nyine banza wumve man oya banza wumve nawe Vaina umbir, vă zic că bakunze ba TV rero tugisimana reka turebe Blaze aratwemereye ariko noneho iyi bag noneho bakunze ba TV mwabonye umusore dusigaye duri kumwe ugiye mu gihe gihugu ugiye mu gihe cyo kure ye mwari se babisanzwe nuko nari barumva mpamagaye ari ngiye n'ubundi bitabara gutega ibintu ushaka ibintu cy'ibintu Jibiraka. Nuko nyine mvuze ni muco ariko ibintu nawe nagumbaniye ko. Oya man, no eso no mubyeyi nawe yashaka ko tugira. Kireka mari niba ari ibicere bagiye kumana wundi na mufara. Reka nze tuganire neza nawe leta kubwira nyine iki kintu. Ikintu yaguhamagariye. Nubwo bana ryo guhamagaye ariko ni mere wagushakaga. Okay, that's what's up bakunzi ba Ori TV rero muko muri ko bibona tugize imana Blaze aratwemereye nubwo aragiye Kigali yaradukubise. Bona ko era kada kuno nuko ifunze neza bya cyane mana nyamara mana no banza biri gucamo sibyo keje wundi wawe wa mukobwa yaranesheje umutwe nyine nabanje gukwamamo wundi wagize ngo njagerageza tunjagerageza urabona kuki hanyuma rero mama aratwemere Blaze urabona ko nawe acyafite akababaro n'ibiki nyine urabona ko bisa nkaho mwambize yewe uregeregereje ibicere rugutinda yeregereje uko umuntu asa ku mfungo ibicere utangiye ko utangiye guseka ejo bundi waba kutari kuvuga n'utangiye guseka rigonda babaye mana rigoye ko tupa we biri kuvuga mana ubundi kwiyubaka niyo mpamvu mubwiye ngo ngiye no mu mujyi mana ibyanjye byose nta kintu kimwe mana magazi bwanjye nyine nabigurishije byose rero sikubiza njyara amafaranga nari mfite mana wape ese urumva rero nyine ngomba kugutsimbara ku bicere ibindi magana ngahe ni menshi mana hanyuma rero Blaze uyu mama bamuhamagaye twagira ngo tumenye kuri nkuko jebo ni nakubiye ati ngiye bo ntago njya mpfa kwemera ukuri k'umuntu ari numvise uruhande rumwe ndavuga ati reka njye numve n'undi ruhande menye ikintu bimeze nibwo rero natumiye no mama sanga nawe yarafite umuhate wo kuba nyine yareba umuntu avuga cyangwa akavuga ibyo byose kubera ko afite agahinda ngo muri karitsiye n'ahandi hose bari kubita abajura bari kubita abateka mitwe bagenda batekera abantu inda kugira ngo bahe amafaranga rero we yari yansabye ko yifuza kuba mwahura akagira ikintu akubwira twebwe nta kintu yatubwiye ariko we yifuza ko akubonye agira ikintu akubwira
urabona ko mama witonze no mama ugize gute eh wewe ubumubonye hano shabyihorere witonze shabyihorere tupa nyine umubonye we hano mana uweze ikintu bari bamerewe na muri se ni mama ako ni na mama ubundi se ko mbona ari muto ni uri mama ha ibaze kuri nanubwo wasanga te na mama ugere tsika ari wabo rero bari bamerewe cyane Am flag ugomba kuyatanga umwana ewe mana umbe Ah no mama za kandi yitonda bari bari kumwe mana ako YouTube mana we byo bintu vuga none so yizongo natanze gucyo gusa mana yaba rega ari umukobwa gusa naye no kuvuga nti tubikwamemo ni kintu cyako mara nyine umbe ngo family yose yari yasaze Ni mama kandi yitonze nawe yari yaje kugira yari yitonze nyine aha ngaho ahubwo nange birandinze n'etse ko tujye gufatana mu mashati Ngaho nyine mama ngaho ubwira Blaze urumva ishusho yagufashemo urumva ko yagufashe icyo gihe n'ubu ngubu ngamubwirira ukuri nuko yagufashe ko yabihindura Blaze mbere na mbere ndagushimiye washije kunyumva kandi we ntarakumvishije ibintu byabaye nakuri gusabye imbabazi reka nongere mfukame Nari mpamvu ngiye kumpfukamira icyo nshaka ni ibiceri byanjye afite none imbabazi zizazanye ifungo mani ndibona mani imbabazi zizaza none se njye ntabwo nakanga kubabarira ako byibura ko nikanigereza wasanga muri sokosha arimo n'ibiceri usundi agena nta n'ijana mana aza Blaze waba nyine banza wowe nari yicari niba ari n'umubyeyi bapfukamira imana niko numvishe njye niko natojwe ariko nyine n'imbabazi yenda nazitanga ariko kugira ngo nanga imbabazi nta n'iyicari imana umubyeyi yicari nari Yene namakose ndabasanga atari wari ku bungu buje tuvugana. Imbabazi nziza nazitanga. Gihura abana ambwiye ngo banabaze na senkana hano kambwiye ati yoba wihangana. Tupo uri guseka mwana we naguze situation uko nagenze. Basi ubona we warabyibagije ukuntu banyandagaje mani rwa nambara ama boxe gusa mani bitse byende wanje. Ibintu bumbwira. Hanyuma rero muri make deka reko no mama akunyuremo ukuntu byagenze. Akubwira ukuntu bamutekeye mutwe nawe akubwira impamvu nayo. Je yamaze kubwira. Reka bikwibwire nge yamaze kutubwira akwibwire ku story byagenze ukuntu byagenze ibyibona hani cyo byagenze gutya Blaze ukuntu byagenze hawa na Kayla babizi ko ari cyo kuva kera ngira ngo abo bizi ko nge twahuye rimwe duhora bwa mbere nge na nuri ya ani nge nibwo twahuye bwa mbere twahuriye ahantu gutyo gusa nabwo mu kirori nabwo nahuje na hano rango ni Kayla niwe na Kayla twahuje je ubundi umuje na cyane niko nge nari nyine gusa ibintu yambwiye byarambobaje byatari kugeza n'ubu ngubu nyishaze amagazi yewe ntanje kabisa bari bakobwa kari babiri ni inshuti yego umwana ko atajya banasiga ndanababonye hose bari bari ariko byarangiye nyine batetse umutwe kugereka hinda mwana wanje njyewe ntaruhari nabigizemo ko nanakubyanye muri ribu gusabye imbabazi nanjye bantekeye umutwe barambeshye uremera kumbabarira basi amafaranga yanjye ninde wayariye mwarafatanyije cyangwa harimo umwe wayariye noneho muzaba amafaranga rero njyewe n'imbabazi tuzitanga njyewe amafaranga yawe nese nana yenda akabazi k'amatiko nyine ari kuvuga ngo bamutekeye we bamutekeye mu nzego zo yabagutekeye nese okay bagutekeye ngirega tupa we bintu ngende kubyumva sibyo ngende baramubeshye ariko nawe nyine yarafatanyije abanze bakemura ikibazo cy'amafaranga noneho nzabumva neza nyine kuko ubu ngubu inda ndabizi ko atari nayi hari banekeye imitwe ahubwo iyo mbere ko babanaga wa mugani mwarabanaga mwabaga muri kumwe ni murumuna wawe ubundi kubizi ko yakubeshye ko wowe nyine yakubeshye gute ko atwite kandi ubibona katana atwite ko mwabanaga cyangwa yahise agenda njyewe akimara kumbwira ngo aratwite yahise agenda ni nabwo cyaje iwanjye sibyo umunsi umuha amafaranga yahise akagenda akodesha mu geto ahita karagenda niba yarakosheje mu geto niba yarayabyiniye mu nzoga afatanyije na mugenzi we nge ntago mbizi ni nawe ndiye ndira amafaranga amafaranga yawe ntabwo negeze ajya mu ntuki zanjye so tupo amafaranga nze yawe no gute nzayishyiza mu nyine mere reka banza kubwire neza ikintu ngize yende bwo nicyo nacyo muraza kukivuga njyewe ndagira ngo utangarize ko uyu munota umbabarire muhungu wanjye ngo ndi imfura yanjye ndakwingiza umbabarire ikintu mbabariraho ni iki nuko nagiye imbere ya Hawa nkamukurikira hajya guteza akaduruvaye kuri ribu habanjije kumenya ese uyu mwana w'umusore w'abandi ararengana habanarabashije kubimenya ku mugoroba weje ni mugoroba karibwo uri kurengana namba nako mpise nirukanka kuza gutangaza ukuri nanjye namenye amafaranga yawe ntabwo negeze angira mu ntoki zanjye urabizi bara nabateka mutwe niko ndi kuvuga na isose aho nzabona hose nubwo ari mwene mama nzajya mvugisha ukuri uko ibintu bimeze nta kimwe nzaca ku ruhande amafaranga ntabwo egezi wanjye umbabarire
niduhura mu nzira ujye ubasha kuvuga ati uriya mama ntaga ari umutekamutwe kuko nange kugeza kuri isandi mushusho y'abatekamutwe isi yose yanyasamiye bazi ko nari umwana w'umusore amafaranga sikuntu nge banyasamiye ndabayinshinza we barabyibuka tupa senera babwiye abakunzi ba Horut na za Kigali Train yemani nari mbizi yo kuri amukobwa mani je bari barabimbwiye bo mani ambwiye kuri amukobwa ahantu yirukaga nece baze ko gibura yaranabeshe ngara twite mani yabana twite byanyabye tayi ni yanjye baze ko naninda ngo yarafi je ndo mubyenge namwumva ntanusabye bazara zihabwa ntabwo nge nakaga kumubona nge ndakubonye ahubwo nyuma amafaranga nyine tuzayabona gute tuzajya kuri bashaka ko hani muzafatanya nka famiye mu bikore cyangwa ugiye kubikurikirana ifunguro ryanyu nzaribwe rero kugeza kuri isaha ntago umuntu ashaka guhanirwa icyaha cyamugenzi we hariho amategeko sibyo tupa mana je ibyo umva se nyine abanza umve bre ubwo se ubwo se umvisa kubwiye nyine umva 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 umve nta kintu ufite cyo kubona nyine abanza umve umva nta kintu mana ufite cyo kubona banza umve ntabire va ni gendere nyine umva banza umva nyine kintu giye kukubwira umva kubwire ambire mana akubwire yarari kukubwira ibyo nyina nta kintu mana nyine yuko ba wicaho gato yabaye nta mufranga mana nta kintu nakumva nimumbwire mana fast time ngubuko nyine njewe tuzaje gushaka hawa utumara kumufatisha tuzamujyana muri libo kuko nawe yahakujyanye si ikimuga afite ubwenge azasinyirye amafaranga azayakwishyura igikobwa ni ikiraho njeweho nge ntago nashobora kwishyura 300 ntago nayabona gutyo uri kumbona nta mafaranga nanjye mfite iyabanya afite kuko akababara mfite n'agahinga no gutesekara kuko nayo watesekaye ngira ngo urabizi wambwiye ko usigaye wambara boxer kubera kugushita twese ujya kwishyura z'abakobwa z'iki gihe ngiye nyafite na tero nkayaguhereza ngiye nkwisabiye imbabazi mwana wanjye nzagukurikirana tujye gushaka hawa ashaka amafaranga yakwishyura niba umbabariye ubikuye ku mutima ubinyereke tuba nge nyine ikintu nakubwira sibyo ngerekane igendere mane njye kwishakira ibiceri ibindi bintu muri kumbwira imbabazi zo nazitanze gusa nyine nanone yenda weho wabwira uno mumere sibyo wambwiye ati yenda wo ukushaka kubyifuzamo ari kukubwira uburyo yenda ukuntu ngere yo mbishaka wa mumere imbabazi twazitanze nta nubwo yenda nta nubwo ngerega ntabwo ndebe ibyabaye impande biri imbere tugiye ndikureba ibyabaye noneho nkareba imbere noneho ahubwo bimeze bite ibyo ukuntu ibintu bimeze intebeza ibintu byanjye byose narabigurishije ngiye ndikurara hasi kuri matera sibyo ibintu ni danje utabona nambaye gutya ngo ugire ngo mbayeho neza kuba umuntu yambaye gutya nta kintu bivuze ni imyenda yo nari nyisanga ngo urabizi ngiye ukuntu ibintu bimeze rero byibura nshakira make noneho byiburira ngo nawe nidushe umushaka azazane make niba nayo ngiye nzajya muri ribu bose nzabatanga nkuko nanjye bananze bazabikurikiranira tupa ngiye ndigendeye ntakindi kintu nshaka kuvuga reka nombe nose mama urumva pereza nawe ari kubahenda ngo ibi bintu murabivugana nigendeye niba ari inama umugire reka nigendeye nyine abanza wumve kugira ngo byumve kugira ngo byibura ejo utazaje tuvuga ngo ibintu ngo byagenze tupa wowe urabizi story mayi ntabwo mba ngenda nyine mbashaka ko ibintu byose tuva bikemutse sibyo byiza kugira ngo abantu bareke kugirana ibibazo wowe niba pereza ari kuvuga ati ngamujanye muri ribu kandi nawe uravuga ko muri karitsiye ibintu tameze neza urumva nawe bigiye gusubiye muri ribu none byate byabirebire kurusha ko mwate mwamitekeye urumva ko byanze bikoze breze akantu yaravuze nakinzira nziza yoroshye kuba mwamusubiza amafaranga yiwe ibintu ntibige muri byo bintu birebire aka kanya wowe niba yenda bitakunda umugani nkuko breze yavuze ati nabo bana nka senkani nta muntu wahamagara akaba uyenda mukamwa mwayikizere breze ibyo bintu hirwa ajya kubikomeza breze rero ndakwinginze nko kwatangira ubone ngusaba imbabazi njye wambabarira sibyo nabona ibihumbi 30 kandi bo nkazabiguha ukwezi kurangiye nyine ukihangana usubira ko nta mubyaye uri hasi namutwise n'umuvandimwe wanjye kwa umuvandimwe wanjye ntabwo nzi ko yamera kuriya buri wese agira igeso ziwe njye ukambabarira haza ku 30 nyine nawe ukihangana usuragira bigenze gute Nese ugufasha uwe mwanzuro mubyeyi. Amaye ariko se. Rero bra nta ntagerageje. Bra rero mugani wasanga yenda byaramubabaje cyangwa byaragenze gute ariko urabona ko yenda ariko bra byanze bikunze yenda ukagifite yenda. Iyi n'umuntu yaje atiteguye yenda ko muri buhure. Ariko se mu byukuri. Ntabwo nyenda urumva ko Breza najya kubigira birebire nanone bishobora kugira ikindi kintu bitanga
bikaba byabangiritse isura. Nyine nago nshaka njyana muri libo. Ngumbye kuba nawe uri kumfasha. Ubuse naje hano kuri kamera njya gukina. Wambabariye. Ko mbona musanzwe muziranye ukamumbwirira akareka kunjyana muri libo. Mu byukuri bora ntako ntakumaragize yenda nuyenda ndongera nanamuganirize yenda ndamuhamaga kuri telefone tuvugane ariko nawe. Iki nawe ari kuvuga aramutse abonye amafaranga byibura namakeye. Urabona ko yenda niba yaragurishije ibyo bintu byiwe bikaba byagenda gute aramutse abonye amafaranga ashobora kuba yatuza yenda hani bari amafaranga yenda make mwabona ukamuhaye byakunda nyine yahita tuzamo kuko ntagasanzwe ari umwana mubi yenda nubwo ameze kuriya abwo sinzi yenda niba wabaza nenda n'abandi bantu muri family cyangwa se naho hantu niyo shuti yahawa niba izo hantu ibyanze bikunze urumva muri iyo minsi mikeya ntago amafaranga yenda nuze yaba yamaze mukamwareba ukuntu mumugenzi kugira ngo preze nawe areke kubigira birebire ndabyumva wafasha preze yibuze nk'abangiye ushaka nk'ibihumbi ijana hazayamo kuko ntabwo nakishimira kwa bwa w'ikirara ubusinzi ahari kuyarira ubusa aho yarayenda hazi najya kumwishinga se ubusa yagiye gufitira iyo mitwe abashyira uwa musore atagambire kumuhemukira ese ubwo umuntu uhemukira umuntu kuri yanjye ari mutatampemukira njyewe nzamuha ibihumbi ijana ugende ubimumbwirire umunyingingire kandi ntako ntagize kujya muri libu ntabwo mbikunda njyewe no kugira ngo nsukure izina ryanjye ubwo tuvuganye namubwira ko yenda ari nka ryari cyangwa reka muhamagare sibyo reka muhamagare kuri telefone byanze bikunze ntabwo ari bwange kutwitaba hanyuma numve wowe umubwire kuri fone hanyuma yenda gutyo ngiye kumuhamagara uvuge yumva hanyuma nawe abyumve kuko urumva nawe yenda byaramubabaje ahubwo azaranyitaba none aracyo nawe bisa nk'aho byamurakaje mushobora kuba mwaramuteye hejuru bya nyanza alo yotupa urambaza ikimana ntabwo se wagira kakurakara nk'abapagane nigendeye imana ntabwo ntibwagaruka nyine umva nkubwire nureze ko ugiye kandi hari ibintu byiza yaragiye kukubwira wihise ugenda ntambwire kuri fone mani mwambwira kuri fone kandi ntabwo nirumva nabicira imani leta mbakate nyine hari ikintu mama yarambwiye ngo nze kukubwira noneho ndavuga ati reka nze nguhamagare abikwibwirire ubyumve tubigenze dute reka bikubwire mubyeyi mubwire ari kubyumva bre we wese se nkagushakira ibihumbi ijana ibihumbi ijana se ryari kuwa gatandatu kuwa gatatu yego ijana kashi yego mba tupa kaho gato ndakumva tupa yo urumva umere ari kumbwira ngo ngungu yanshakira ijana kuwa gatatu nubwo ubuzima butoroshye nyine ni hatari ntari ibi ngibi kuwa gatatu nategereza akantu igihumbi ijana byibura nkaba nuje uko kuwa gatatu ariko kujya gusaba yuko waba uhari imana akaba amafaranga gutya kashi n'abakunzi banjye bose bakayibona ubungubwo gahunda ari kuwa gatatu agomba kuba amafaranga yanjye imana kubera yuko nta mikino ubungubu mfite ibintu byari imbureka bw'imbyihore tubyikemuriye nk'abantu bakuru ubungubwo twabikora gutyo rero oya ni nabyo byiza mani si ngombwa ko abantu mwirirwa mujya kuruhana mu nkiko mujya kurushyana mu ntuza ntari bibyibura rero nureka ngo nteze gahunda zanjye kuwa gatatu nzabona ibiceri byanjye gusa uzaba hari tupa ntabwo ngomba nyine kuyafata njyenyine oya naribi nawe ntago yabeshya n'umuntu w'umubyeyi rero yaravuze ngo ibyo ngibyo byo kujya mu nzego kuregana ngo mube mubiretse mubikemure nk'abantu bakuze naribi tupa uzaba uhari nzakugura n'agafata sawa mubyeyi hanyuma rero urumva twebwe ubundi inshingano za TV ni kugerageza guhuza abantu bafitanye ibibazo haba yenda nk'umuntu yaba yarabuze umuntu yaba nk'umuntu wagize gute tugerageza guhuza abantu kugira ngo ibibazo bagiranye muri sosiyete bibe byarangira urumva ko Blaise aratwemereye yemeye ko ibyo kubajyana mu nkiko nk'uko mwabikoze atabijyamo ariko nawe ugombe ngo umubonere aya mafaranga umwe mumuhaye ngo ibihumbi ijana yenda aba yikenuza urumva rero umwanzuro ni uwanyu niwo ugomba kugira uko ubigenza kugira ngo nawe ahagarike ibyo ngibyo byo kujyamo hanyuma rero reka tugushimire kuba wemeye kuza kuganira natwe ukaba wahaye abanyarwanda ukuri n'abandi bose muri rusange kandi n'abandi babyeyi babere urugero ko
hari ibyo abana baba bapanze atari ngombwa yenda kwita wirukanyira kujya kuba supporting utazi imva n'imvano y'ibyo barimo ko harimo kuba babeshyana rero dusoza ni nk'iyi nama wagira abakobwa muri rusange ndetse n'ababyeyi cyane cyane abakobwa bafite iyo mico nk'iyo Hawaii yakoze ndetse n'ababyeyi nk'uko nawe wa supportinze utazi ko bakugushije mu mutego ngewe inama nagira abari b'iki gihe bagomba kwitwara neza bakareka kujya banga ibiyobyabwenge inshuro nyinshi niba umwari agiye mu nzoga mu kabari akabari habarizwa ntabwo azabana n'ingeso mbi nk'izo ngizo rero bavuga ko abari ari ba mutima b'urugo nibegere ababyeyi babo abatabafite begere famiye zabo kugira ngo bakunde bubake u Rwanda rw'ejo hazaza yego hanyuma ku babyeyi noneho bashobora kujya mu munuze muri kujya mu ngo supporting abana baba batazi imva n'imvano y'inuze yababaye. Rero ko babyeyi nkanje bakunda bajya kuri kote y'abana. Bajye babanza bumve kuri kote zose. Mbere yo gufata umwanzuro bahubutse bajye bahamagara kuri kote zose. Babanze bumve aho ikibazo kiri. Ubu nkanje byambayeho kubera guhubuka. Ariko nkiza kumva Blaise nkumva na hawa bose nkabateranya tukavugana. Hago byarambaye. Yego. Ibintu byose no kubanza gutekereza. Hanyuma rero ka tugushimire kandi tunizera ko ugiye kugomeza gukora neza kugira ngo ibyo twemereye Blaise nawe azayibone areke kugira kubigira ibintu birebire. Ahubwo ndakoshamo Mbayiro Money yiwe. Oya tuzaba turi kumwe yenda harubyenda muzabigenza kugira ngo nawe tuzayamuha nawe agatangira ngo nago nawe muhaye nyine kugira ngo ugira tere ko ya tangwa nyine hariho nk'abagabo kugira ngo bigaragare neza. Uzamfasha se uzabuhari? Oya nta kibazo nzabamare. Yego. Hanyuma rukomeza ugira ibihe byiza turagushimiye. Thank you.